twongeye kubaramutsa nanone rero muri iki gitondo. Nk'uko tumenyeranye, tumaze kumenyerana cyane, ntago twirirwa twivuga, ariko mbere na mbere mwebwe mudukurikiranye kuri channel yacu y'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi bavugurura SDARM Rwanda, tubahaye ikaze. Kuri uyu munsi rero tugeze ku cyigisho, turi ku cyigisho cya 10, tukaba tugeze ku ngingo yacu ya 3. Mbere rero kugira ngo dutangire iyi ngingo, reka mugenzi wanjye abibwire nk'uko mumaze kumumenyera. Tubifurije igitondo cyiza, nshuti bavandimwe, nshuti z'umusaraba. Nk'uko bisanzwe, nk'uko ejo twakoranye ku ngingo yo kuwa 2, n'ubundi ngewe tugiye gukorana ku ngingo yo kuwa 3. Nitwa Maniragaba Gerard. Murakoze rero. Mbere rero kugira ngo dutangire iyi ngingo, mureke tubanze duce bugufi dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, mubyeyi dukunda, mu gitondo nk'iki tugushima uburinzi bwawe bwabanye natwe mu ijoro rikeye, ukaba uduha amahirwe yo kwibona mu gitondo nk'iki duhumeka umwuka w'ubuntu tutaguze. Mubyeyi dukorera ibitangaza by'uburyo butari bumwe, aho urinda ingingo zacu, ukarinda umwuka wacu, ukaduha umwuka duhumeka ku buntu. Tunagushimiye ko uduhaye n'ijambo ryawe tugiye kwiga. Ngaho rero hira abari buryumve, kandi natwe abari buryigishe, natwe uduhe kuritega amatwi kugira ngo ribashe gukiza ubugingo bwacu. Tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze. Mureke duhe umwigisha wacu ikaze adukomereze n'iyi ngingo. David, urakoze cyane kuduha umwanya, kandi namwe tubahaye karibu ngo dufatanye kumva iyi ngingo y'uno munsi, inama n'imiburo iduha. Dufite ingingo iri kutubwira ngo imyifatire inyuranye. Imyifatire inyuranye rero tugiye kuyifatanyiriza hamwe kuyireba. Reka dusome mwene data David turebere isomo riri kuboneka muri Mariko igice cya 2, igice cya 6, umurongo wa 2 kugeza 6. Ni harehare, yitonda hadusomere igice cya 6, umurongo wa 2 kugeza 6. Nituharangiza arongera turebere muri Yohana igice cya 4, umurongo wa 40 kugeza 42. Ariko arabanza dusomere Mariko igice cya 6, umurongo wa 2 kugeza 6. Ikibazo kiri kutubaza ngo sobanura itandukaniro riri hagati y'Abayuda n'Abasamariya ku byerekeranye no kwizera Yesu. Mariko igice cya 6, umurongo wa 2 kugera ku wa 6 aravuga ngo benshi bateraniraho, buzura inzu, barenga no mu muryango. Nuko ababwira ijambo ry'Imana. Haza abantu 4 bahetse ikirema, ariko babuze uko bakimwegereza, kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye n'aho ari. Bamaze kuhapfumura, bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo, abwira ikirema ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo, biburanya mu mitima yabo bati. Arakoze cyane. Ngira ngo iri somo ritugaragarije uburyo abanyamahanga aribo bashakaga Yesu, ariko bakagombye kumwakira, ahubwo ntibamwakire. Bigatuma noneho abaje kumushaka bashyiraho umwete kugira ngo babashe kumubonaho igisubizo. Turabibonye, bamuzaniye umurwayi wari ufite ubumuga, babura bamucisha, barinda kumucisha hejuru y'inzu. Urumva bo babaga bafite ibyiringiro kuri Yesu. Reka noneho turebe muri Yohana igice cya 4, umurongo wa 40 kugeza 42. Haravuga hati, nuko Abasamariya bamusanze baramwinginga ngo agumane nabo. Asibirayo 2. Hizera abandi benshi baruta ba mbere biyumviye ijambo rye, maze babwira uwo mugore bati, noneho si amagambo yawe yonyine aduteye kwizera, kuko natwe twiyumviye tukamenya yuko uyu ari we mukiza w'abari mu isi koko.
amen. amen. Amen rwose. Mm. Abasamariya bizeye Yesu Mm. gusumbya abayuda. Mm. Hano ikindi nanone cyumvikana, abayuda igihe babashyiraga kiriya kirema bakakimanura, abari bakizanye bari bizeye, ariko batweretse ngo abanditsi ngo biburanyije mu mitima bati, bariburanya bati ibi ni ibiki? Yeah. Ariko abasamariya bo, uriya mugore akinababwira bahise bizera. Yego, Birumvikana itandukaniro riri hagati rero y'aba bantu babiri. yego. Noneho Yesu aje bizera kuruta. Urumva ko abasamariya n'abayuda bari batandukanye cyane ku bigendanye no kwizera. Urakoze cyane, ngira ngo imyifatire inyuranye dutangiye kuyumva. Imyifatire y'abasamariya n'imyifatire y'abayuda byari bihabanye cyane. Yego. Mu mwuka w'ubuhanuzi, mu butumwa bwatoranijwe volume ya mbere ku ipaji ya 70, hari amagambo ari kutubwira ngo, mbega ukuntu abafarisayo bashakaga kwerekana ko Kristo ari umubeshyi. Mbega ukuntu bamutegeraga ku ijambo ryose yavugaga, bashaka kugoreka amagambo ye yose. Ubwibone, urwikekwe, n'urwikekwe no kwangana urunuka byafunze inzira yose umuntu yashoboraga kunyuramo kugira ngo yakire ubuhamya bw'umwana w'Imana. Urwikekwe, urwango byafunze inzira bagombaga kunyuramo kugira ngo bakire ubuhamya bw'umwana w'Imana. Ubwo yamaganaga ibicumuro byabo yeruye kandi avuga ko ibikorwa byabo bihamya ko ari abana ba Satani, basubizanyije uburakari bavuga bati, mbese n'ubundi ntituvuga ko uri umusamariya kandi ko ufite dayimoni? Ubwo yacyahaga ibyaha byabo baramurakariye cyane bati, n'ubundi wowe nta nubwo uri umuyuda, wowe uri umusamariya ndetse urimo dayimoni. Urumva rero bari bamaze kwizibira umwanya watuma babasha kumwakira. Umukiza yerekanye ko bene iyi misabire idafite kwizera inyuranye no kwizera kw'abasamariya, bo batigeze basaba igitangaza cyangwa ikimenyetso. Urumva abasamariya bo ntabwo bigeze basaba igitangaza, nta nubwo bigeze basaba ikimenyetso. Ijambo rye ari ryo gihamya gihoraho cyerekana ubunararibonye bwe, ryari rifite imbaraga igera ku mitima yabo. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Amena. Nubwo Yesu yari umuyuda, yasabanaga n'abasamariya ntacyo yishinja, maze ahindura ubusa imigenzo ya gifarisayo y'abayuda yerekeranye n'ubwoko bw'isuzugurwa. Yararaga mu mazu y'abasamariya bagasangira, kandi akigishiriza mu mihanda yabo. Amen. Urumva Yesu nta kurobanura kwari kuri k'umurimo, nta moko, nta biki. Niyo mpamvu n'uyu munsi wa none nta bwoko bw'Imana bukwiye kwishyiramo gutandukanya aba n'aba. Yesu yaje gukuraho urwo rusika. Ahangaha rero tugeze kuri B, ku kibazo cya kabiri. Reka dusabe mwene data David banza turebere isomo riboneka muri Yeremiya igice cya 20 guhera ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11. Twumve icyo hano muri Yeremiya bariho batubwira, ariko reka tube twumva n'ikibazo uko kiri kutubwira mu gihe akidushakira rino somo. Ikibazo kiri kutubaza ngo, sobanura ibyabaye ku bantu benshi bavuga ukuri kw'iki gihe, bakakubwira abavuga ko ari ubwoko bw'Imana mu bihe byose. Yeremiya 20 umurongo wa 8 kugeza ku wa 11.
kuko iyo mvuze hose mba ntaka gusa, nkarangurura mvuga iby'urugomo n'ibyo kurimbuka, kuko ijambo ry'Uwiteka rimbayeho igitutsi no gushinyagurirwa bukarinda bwira. Kandi iyo mvuze nti sinzavuga habe no guterurira mu izina rye, mu mutima wanjye hamera nk'aho umuriro ugurumana ukingiraniwe mu magufa yanjye, simbashe kwiyumanganya ngo nyabike, kuko numvishe benshi bansebya ibiteye ubwoba bikaba mu mpande zose. Inshuti zanjye zose ziranyubikiye, zireba icyo nsitaraho ngo zindege ziti nimumurege natwe tuzamurega. Baravuga bati ahari azemera gushukwa, tubone uburyo bwo kumutsinda maze tubimuhore. Ariko Uwiteka ari kumwe nanjye, ameze nk'intwari iteye ubwoba. Nicyo gituma abandenganya bazasitara kandi ntibazansinda. Bazamwara cyane kuko batagenje nk'abafite ubwenge, kandi bazakorwa n'isoni bazakorwa n'isoni zitazibagirana iteka ryose. amen. Ngira ngo ahangaha muri Yeremiya hatugaragarije neza uburyo ijambo ry'Imana kurivuga mu batarishaka bihindukira urivuza igitutsi, bikamuhindukira igisebo. Ariko Yeremiya yaravuze ngo nubwo baba batabyemera, iyo ncecetse nkagerageza noneho nanjye kwanga kubivuga, muri njye hagurumana mu muriro umeze nk'umuriro ukingiraniwe mu magufa. Ariko ageze aho atanze ibyiringiro, ariko ntacyo, bivuge kuko Uwiteka kuri iruhande. Ntabwo rero dukwiriye kunanirwa kuvuga icyaha mu izina ngo ni uko nyiracyo haratureba nabi. Reka twumve mu mwuka w'abahanuzi mu butumwa bwatoranijwe volume ya mbere ku ipaji ya 70 ndetse na 71. Hari amagambo ari kutubwira ngo ibyo bavugaga byose barwanya Kristo byari bishingiye ku binyoma. Muvandimwe, birashoboka ko uyu munsi bazakurwanya bashingiye ku binyoma, ariko Yeremiya yarabitubwiye ntitugacike intege. Uko niko byagendekeye Sitefano na Pawulo. Ngira ngo ibitekerezo turabizi. Sitefano bamuteye amabuye, Pawulo nawe yahamije Umukiza, ariko ageraho abizira. Nyamara amagambo mabi cyane kandi adafite ishingiro yavuzwe n'uruhande ruri mu binyoma yagize imbaraga, kubera ko hariho abantu benshi bari bafite imitima itejejwe, bifuzaga ko ibyo byavugwaga byaba ukuri. Aho hantu hari abantu batishimiye ukuri, kandi bakishimira yuko ibyo biri kuvugwa byaba ukuri. Ariko haraguru babitubwiye byari ibinyoma. Bene abo igihe cyose bashishikarira kwibanda ku ikosa no kwibeshya uko ariko kose gushobora kuboneka ku bababwira ukuri kutabashimishije. Ngo kuko abo bantu ntabwo bishimira ukuri ntabwo kubashimisha, bituma rero nabo ahubwo bashaka amakosa kuri abo bari kubabwira ukuri. Ntibikwiriye kudutangaza igihe ubuyobe bufashwe nk'amahame y'ukuri n'abantu bafite irari ry'ibinyoma. Abarwanyaga Kristo bagiye kenshi barwanywa kandi bagacecekeshwa n'ubwenge bwarangaga amagambo ye. Abantu barwanyaga Kristo bajyaga bacecekeshwa n'amagambo ye, nyamara bakomezaga gutega amatwi impuha
nyamara bakomezaga gutega amatwi impuha zose babishishikariye kandi bagashakisha impamvu runaka zo kumubaza ibibazo bimurwanya. Urumva, Yesu amagambo yavugaga yarabacecekeshaga bakumva babaye nk'abatsindwa, ariko bakongera bakiyandayanda, bakongera bakishakamo kumubaza ibibazo byo kumurwanya, bagashaka n'amakuru y'impuha avuga nabi, amuvuga yo kumuvuga nabi. Ingingo rero ya gatatu yavugaga ngo imyifatire inyuranye, ngira ngo turayibonye. Imyifatire y'Abayuda n'imyifatire y'Abasamariya iranyuranye cyane. Reka mwene data David nawe icyo yakongera kuri ino ngingo yo kuwa gatatu nawe tumuha akanya. Ngira ngo iyi ngingo irumvikana neza. Hagati y'Abayuda n'Abasamariya hari harimo itandukaniro rinyuranye. Kubera iki? Ukurikije muri iyi ngingo, Abayuda ntibashakaga Yesu. Yego. Kutamushaka rero byatumaga bahora bashaka ibintu bimurwanya, no kugira ngo bamwizere bagashaka ibimenyetso n'ibitangaza bitari ngombwa. Yego. Kandi ibyo Yesu yavuze n'ibyo yakoze ubwabyo byivugira. Yego. Ariko Abasamariya bo bari banyotewe no kumva icyo Yesu ababwira. Ngira ngo no kumva amagambo Yesu yavuze bayabwiwe n'undi byatumaga bizera. Noneho igihe Yesu yahigeraga byabaye akarusho. Rero imyifatire inyuranye y'Abayuda n'Abasamariya niyo ngiyo. Rero natwe tugomba kwikuramo imyitwarire ya Kiyuda mu gihe twumvisha ijambo ry'Imana tukaryizera, tutagize ibindi bintu dushingiraho ngo kugira ngo turyizere. Tugomba kuba twabonye ibi ngibi. Yego. Murakoze. David arakoze cyane ku nyunganizi aduhaye. Namwe rero abadukurikiye tubifurije imyumvire yagutse kandi myiza, tubifurije kumva ijambo ry'Imana, ntiturishakemo inzitwazo. Murakoze cyane, mukomeze mugire umunsi mwiza. Amen. Amen.